Cheetah Magic. nawe niba ufite ubundi reka nkubwire bro ikintu kimwe ugomba kumenya abakobwa ukuntu bateye nta rukundo nyakuri ntago bajya bagira urukundo nyarwo ni bakeya kwijana rwo ngo ibyo bintu impamvu ngiye kubikubwira bro ntago ushobora kundakaza ngo ku rwego rw'uko nyembura amahoro urya musinzira never mbica amazi ari n'ibyo byoroshye oyibona ari umurezi uraceceka nyine ukabwihorera ibyo rero byo guceceka nkababarira mwimbere bidakuyeho kuri kubabara jewe nkababara wowe ukaryama ugasinzira ndagukatira bikabaho uko byakabaye amadolari akinjira nta birenze ngo abasani mujye muheza ngenda gukatira ubwo gacara nanjye ngacara cyangwa se tukicara nk'abantu b'abagabo tukabisolvinga ko numva ufite imyumvire nk'iyake muzera bulldog ngewe ariya kuru bananira ni dekaraye buriya ngiye nta niribi ariya kuru tunazeranye kera kabisa buriya ariya kuru yatangiye no guhostinga kera aba bantu batazi n'ibyari byo ngende buka ariya kuru ngewe na Dani nanone turi mu bantu ya hostinze bwa mbere ahari uwo muntu yujuje inzu ya miliyari miliyari urabizi ko atari amafaranga make sibyo niye business akora yaba yaramwinjirije iyo miliyari umuntu uririra muri ghetto nuririra muri etage barira marira mwe nyine ndimo ndakubaza uriya mukobwa wamutereta namukunze life yanjye nibereyemo ariko ujye ubibona sinyambireka nta nubwo nyambyitaho mbireba gutyo sliding so inkuru mfitiye akamaro indeba kuba Jolly Mutesi yujuje inzu biba ari fresh kuri we no ariko ntabwo ngewe nta kintu biba biri buze kunsayidira sibyo ibyo rero nibyo bya bindi bitera nibyo bya bindi bitera depression. Inzozi zibaye impamo miliyoni 2 gusa wagura ikibanza mu Rwanda miliyoni 25 wubakirwa inzu yuzuye ufite inzu cyangwa ubutaka ugurisha gana Marshall Real Estate nona Cheetah Magic. Reka tubasuhuze tubifurize kumererwa neza muhawe ikaze nanone kuri Magic. This is Cheetah Magic live in Nairobi, Kenya. Hey. Mumeze mute bwese muhawe ikaze mu kiganiro cyacu abari mu Rwanda n'abahari ahandi hatandukanye twibereye Kenya in Nairobi. Nonje navuye na Mombasa. Kalfan from Mombasa. Bana mudukurikira mu Rwanda mumeze mute ko twe turi muri diaspora se buriya barahora Kalfan yibereye umwarabu bari kunyonga igare ntare ari kunyonga igare umwaribu warubwiye gahunda ubu nugusi wabaye mu Islam ubundi mu buzima busanzwe famiye yanjye abislam n'abakristo so ndi byombi ubu nukuvuga ngo bose se bavuga Imana neza ni gahunda ni yego uwo turi kumwe yitwa Kalfan Govinda yibera hano muri Kenya yaje mu bikorwa byinshi bitandukanye yaje gutegura ahantu azaterera ivi Mombasa nahabonye hari n'ibindi bitandukanye n'umuhanzi ukomeye cyane wo mu Rwanda ndetse no kwisi by'umwihariko ko indirimbo ze zikundwa hose afite indirimbo nyinshi ariko inshyashya yitwa à la fin ngira ngo ni jusqu'à la fin ni nayiheruka ngira ngo mwarayibonye yayishyizemo n'umugore we no mwita Sheri ariko ubu ni umugore uri official akumbuye bikomeye ngo umubiki ariko ngo litiro 20 z'amata ikibazo ari kugenda bikivuguta sindi ko zankira rega amavuta y'umugabo uriya ntamuraye kuru amuraye ku mubiri muri hafi ngomba kumuzanira amata ya Kenya kumva uko ameze ese mbwira Kalifa hagati yawe nawe ni rufuha cyane we na oxygen of course abagore buriya barafuha abagabo twe ntago dufuha ahubwo turarinda kuko ibyo wajemo n'abakobwa baba bahari abamere bate urumva we yahangayitse
aba yahangayitse tu vuga ati se ko bambwiye ko Kenya aba yabametisi abwirana ariko wowe ubwo turi hano turi muri Kenya turi kwigendera bandasa kuko biragoye kubona umukobwa mwiza wamenye gute ko bigoye se none se twebwe ikigera ku kibuga cy'indege n'ubureba gahunda za Nugasaza nazengurutse Kenya Nairobi kandi uba ugomba kureba kandi mu bintu umuntu areba mu bukerarugendo biriya bintu bigiye bitandukanye yego ukareba ukabona aho abandi bageze nta view ziriya view zo ntazi ariko ibindi miturirwa n'ingagari zuzuye amwita Kalifani ubu minsi wa hano ni Sani kabisa Sani aho uri turagusuhuje Sani niwe minsi uteye ubwoba ngo hano arica agakiza Sani rwose mujye mutabona aza mu Rwanda mukamwifatisha uko mushatse kubona iriya view biragoye hano Kalifani rwe birusha muri Kenya ni ubwa mbere wahabonye gute Kenya imiturirwa bafite iteye ubwoba inyubako ngo ni umujyi wateye imbere imihanda bafite ica hejuru iteye ubwoba none ikintu nabwira umunyarwanda ni uko ho hari umuhanda wishyura ntuhure na mbutiyaje ngo uwucamo wishyuye mu Rwanda rero urabizi twese ni turareshya nk'umunyamuziki rero yego ni nk'uko burya nkatwe buryo tugenda ijisho ry'umunyamakuru n'amatwi ye tubona amakuru wowe nk'umuhanzi rero mu minsi ugiye kumara hano icyumweru ni icyo umaze kuhigira nyine umaze kubona abahanzi ba hano hari icyo barusha abanyarwanda cyane ku bintu bijyanye n'akazi umuhanzi wa hano biragoye yuko waza umwibwirishwa ngo ibihumbi injuga nangahe afatika ashoboka hari ukuntu twebwe umuntu aza kukubwira ngo nibwo nyifungura ngo ahantu ngo agahita aguha avance kuri momo mutaravugana ufashe ngo ayo ngayo ngo kabisa ngo uzandwaneho hano ntabwo bibaho ni nk'abazungu buri serivisi yose irishyurwa noneho ikindi kintu kirenze nta tolerance ibamo gusa njye nagize amahirwe yo gusanga showbiz ya hano ifitwe n'abanyarwanda muri production numva ukuntu abanyarwanda twateye imbere production ya audio umuntu bita David Pro muri Future Records kuri audio na video afite kamera ya Red camera ifata 8K ngo hano umustar buri gushaka gukora ibintu biri kuri standard agomba guca kwa David Pro ngo David wo mu Rwanda atandukanye na David wa hano David tuzi muri Future Record yo mu Rwanda uba arica agakiza afitanye amaproje n'abahanzi bakomeye ku isi ba Zuchu aba Nigeria ba J Wills hanyuma muri video production akaba hari n'undi muntu bita Sincerity Hirwa Sincerity ni umuntu ukomeye cyane ku kintu kijyanye na image kugira ubona yo kumuhagurutsa biragoye nyine ni ibintu bisaba usibye ko ari umunyarwanda abanyarwanda tugira umutima wo gufashanya ariko ntago byoroshye Heavy Kick ubwo nawe niwe narigiye kugeraho muri audio so niba ugiye mu gihugu ugasanga abantu batatu bafite ayo mazina bo nibo nabashe guhura kandi no mu Rwanda basanzwe babikora so birashimisha ko nk'ubu ngubu mfite gahunda yuko nakora n'izindi projet hari n'umujama bita Ezo nawe no mu content creator nawe n'umunyarwanda so ni umuntu ushobora kugukora promotion yandi ziri mu buryo buri digital zo kuri social media urabizi platform zacu ziri hasi mu buryo bwa streaming hano usanga umuntu hari umuhanzi w'umukobwa nuko ntibuka izina rye David ajya akorera ku kwezi yumvwa n'abantu 8,000,000 kuri Spotify uvuga ukuntu ibyo bintu birenze bidanje none ikindi kintu hano ku munsi wo ku cyumweru ni umunsi wa content creators nuwo ngo mu mujyi wa Nairobi usanga buzuye ariko indi minsi nakazi nuko ngo hano umuntu mushobora kuba muri kumwe ariko ari ubwenge buri ahandi ari gutekereza content
mu gihe twebwe tuba turi kuvuga ati nyine urubyiruko rwa hano rwa rundi wavuga ngo ni abantu b'imburamukoro hanyuma iyi bari gukora diri y'ama ads diri y'ama ads iri hejuru ahubwo natwe bagire baturebere kubera ko ibintu bya monetize hano nibyo bizatuma imihanda twica hejuru twubaka imihanda ica hejuru kuko ama ads hano ari hejuru buri kanya ufungura ikintu babanza kwamamaza ureba iminota kuri YouTube ibintu byose za TikTok za Instagram hose ni ibiceri none se baza agaciro nyine ka social media umvisha uburyo umuntu witwa Mbonye ari famous kurusha hano abantu bambwiye ni babiri Element na Mbonye ariko Element bamuzi nk'umuproducer ati mufite umuproducer ibana mwiza watari ndavuga atakora projet nziza cyane ati bamwita Element akaba ari Israel Mbonye we ntago rwose yikoraho hano baba barambura ibitenge agacaho hanyuma Festina na Dorcas kuri za ndirimbo z'igiswahili iri ni imwe si imwe se bakoze eko nitaware ntabwo ariyo gusa nziyaye ndi rero ya twese iyihe iriya yateye ibibazo n'ubu ngubu hano muri Kenya ni ibibazo none ikindi kintu nasanze iyihe uri kuvuga abanyarwanda hano bakora gospel abenshi abantu bakora gospel hano abenshi ni abanyarwanda igisirimba gikora akazi kacyo uko kabaye njyewe nafashe Uber ndi kuzenguruka umuhanzi nari naje kureba nari nasanze ari muri rehearsals mfata Uber nzenguruka mbanze ndebe umujyi umunyarwanda urabizi cya mbere ni amakuru turi n'abantu b'abashapu banze unamenye ati si igihugu ndimo kimeze giti umusa radiyo iba ari igisirimba paka n'abanyarwanda baririmba gospel hano ibintu bira advanced ugereranyije n'ibyo twe twifitiye iwacu hari ibyo bagezeho twe tutarageraho ubona ama billboard yamamaza y'ama red screen ariko rero birumvikana iki ni igihugu kiba kimaze nk'imyaka nk'ijana nta ntambara sibyo ra ijana nijya kugeramo kandi ikindi hano haba abanyamahanga benshi aba investors b'abanyamahanga ni benshi cyane nyine nka Nairobi Nairobi abanyamahanga benshi cyane none n'abantu busanga abenshi n'abasomali abanya-Ethiopia abasudani n'abakongomani n'abanyarwanda abarundi abarundi bari hano njye nawe n'umujama abana ntangira kwihwanyagura mu giswahili ngiye kumanuma nange ndi umurundi kwezi ndavuga ibaze yamba nicaye natangiye kuyomba za zindi za abanyarwanda n'abarundi uyu mujyi barawufite cyane usibye ko turi nk'abavandimwe yego kereka politike ariko ubundi mu buzima busanzwe abaturage twe turi abavandimwe abaturage by'ibihugu byo turi abavandimwe dutandukanywa n'imipaka hanyuma Khalfan à la fin cyangwa se la fin jusqu'à la fin ni indirimbo wakoze imaze ukwezi n'igice hafi amezi abiri isohotse ni indirimbo urebye kuri YouTube imaze kurebwa n'abarimbo 500 iriya ndirimbo imaze ukwezi nyamara n'ukwezi n'igice kuko ngiye twaherukanaga haciyemo igihe reka haciyemo igihe nuko tuba dukumburanye haciyemo igihe tukagifata nk'igihe kinini reka nze ndebe Khalifa ariko ikintu cyose ngo yatazamo ama ads ni gahunda muri YouTube indirimbo yasohotse tariki 25 z'ukwa munani ni ukwezi zikora ukwezi kuzuye ni ukwezi kuzuye tariki 25 z'ukwa munani rwasohoye indirimbo unatangira style nshya yo kuririmba kurusha kurapa yego abantu bo ni indirimbo barayakiriye gute sasa reka nkubwize ukuri cita yewe ntangira music natangiye muri rap ariko akenshi najyaga gukora chorus waza umanza ababizi barabizi nabaga naririmbye ukaza usubiramo so urumva nari umuririmbyi kuko famille yanjye nabaririmbyi mama n'umuririmbyi ba sisters banje nabaririmbyi mu makwaya kandi babandi bantona ku rwego rwo hejuru so ubwo rero kuba nari umuririmbyi ni kimwe kandi turi mu isi iri gutera imbere cyane icyuzo ubona cyagira icyo kimarira abantu kikakwinjiriza
ni lazima ugikore. Hanyuma rero nararabye pe kandi ndapa amahiti, nkora amahiti menshi kuko ubu ngubu ngenda umwe mu bahanzi bakubwira ati ngewe nakoze ubu none untunguye ukambwira ati mbwira top 10 y'amahiti songs wakoze. Top 10 yonyine biroroshye ko nayikubwira. Yivuge. Nahere kuruvutse ninde? Sibyo? Na Bulldog. Ndi kumwe na Bulldog na Fireman na Brido. Mita nkora indirimbo bita Ibaruwa. Ndi kumwe na Ivry. Mita nkora indirimbo bita Power na Bruce Melody. Ubwo uri kwirukanka ubwo ariyo bita Too Much. Harimo na Jay Polly Nyakwigendera, akaba harimo na Band Boys na Marina. Hari Love ndi kumwe na Marina. Si ya gatanu. Marina tukaba dufitanye n'indi bita We Made It. Sibyo? Nabibonye ugende kumwe na Active. Ayo na mahit. Of course. Hari iyo bita Kwa Makuza. Ndi kumwe na none na Marina. Urumva? Ambo ubwo harabura indirimbo ebyiri nibura. Sibyo? Ugatishiraho iyi ngiyi. La fin. Sibyo? Ubwo se We Made It ntabwo washyiraho basi ko ari n'izindi muhora wibagira. Aho nyine nuko ununguye ukambwira icyo wakoranye na social media yitwa Beat. Nese ndi mugore wayibagira. Amahiti ikibazo cy'amahiti. Uzikere no ndirimbo ifite views nyinshi kuri channel yawe 2,250,000. Yego ni ifite views nyinshi. Tap and go. Kandi nakubwiye ubwo rero turagira yaratwitse na Africa. Twakora ubwo zibaye 12. Urasigi kumwe cyose twayibara nka hit. Ego bavuguze utakibaze ubwo byo. Kikumwe ni hit. Indirimbo ufite ngira ngo irimo imbaraga zidasanzwe. Niyirimo. Harimo Marina, Uncle Austin, The Nature, Fireman na Tom Close na Masamba. Hariyo bita tuzigumanire ndi kumwe na Safi Madiba. 14. Ya 15 rero. Kuva kera. Dore ni boro bana ruravuna. Hari niyo mfitanye na melody yitwa Ntiwagaruka. En fait niyo ndirimbo y'ibihe byanjye byose. Kubera iki ntiwagaruka? Indirimbo nuko just nayisohoye mu gihe kitari kimeze neza ntarinzwi. Sibone promotion ihagije ariko n'indirimbo irimo story zacu. Melody yaririmbiraga mama we nanjye ndirimbira papa wanjye kuko ngewe ndi imfubyi kuri papa ariko nkaba mfite mama ariko ngewe ntekereza yuko nazashimira papa ningera mu ijuru ko yashatse umugore mwiza. Mama yabaye nka papa byose. Rero iriya ndirimbo bita Kuva Kera niyo nari nakoreye mama ku giti cye. Yego. Ku giti cye kabisa. So ubwo urumva rero hari izo bita Nabo Sibo. Hariyo bita Ninde. Hari n'ubutse ariko Fashevora ndi kumwe na Aime Bluestone. Fashevora. Ni nanone. So ni nyinshi. Ari nizo umuntu yibagirwa kubera ko mfite album 2 n'ama singles. Yeah. Ngiye kutambajije iyo nkunda se. Muri zose ukundiye Chita. Ahubwo se niye ntabasha kuririmba. Urukundo ruravuna. Ubukono Austin abari. Indirimbo naranditse amagambo yachizivuga ngo ngutera imitoma nizikubereye. Ya. Indirimbo nanditse no gutera ibitoma urukundo ruravuna. Yeah. Skrubamba. Ariko reka ngwereke. Indirimbo nanditse twiterere story. Nje bose ze kumbigana. Wowe noneho genda gerageza Benizo. Ushaka nizo ka boss Urban Boys. Swagger Boy.
papa Eh, kugera inaha ntabwo byari byoroshye pe nizo byakugendekeye gute? byari urugendo rutoroshye kuva hariya hantu amagana ku kibuga cy'indege ntabwo byari byoroshye papa ntabwo byari byoroshye pe kuva i Nyamirambo muri street za Nyamirambo kugera street za Nairobi. ikibazo ntabwo cyari icyo ngicyo cita tubigendanemo. Ntabwo ari hambo se? ikibazo hambo ntabwo yaje kuntora. ibiryo bya hano ni urusenda rwinshi, piripiri byari ibibazo bikomeye papa, byari bikaze, birakaze. kuva i Butare ukajya i Kigali, ni uko ari atatu yisumbuye ya yandi y'i Butare tuvukana. ntabwo byari byoroshye. Twaje Bruce Melody itaha iwacu igitangaza. urajyamo kamera ntabwo nabishobora, ahubwo kwa Safi Madiba ari buriya sinashobora. ese ni track wakoranye na Austin ni iyi? Igikumwe ntabwo nyize mu mutwe. igikumwe harimo Austin. Chorus yanyu ni Humble Jizzo wayikoze. Urabizi ko hano Nairobi? Ndabizi, ariko nyine biragoye yuko hano ubonana n'umuntu uko wiboneye, ko ni umujyi wateye imbere. biba bisaba yuko bigenda mu gake. hari igihe umuntu aba ari bize cyane. Kubonana n'umuntu hano ntabwo biba byoroshye, biterwa na distance. hari ikibazo cya distance, hakaba n'ikibazo cy'uko nyine abanyamuziki kugira ngo babashe guhuza, si no mu Rwanda gusa, ngira n'ahandi muhuza kubera vibe y'indirimbo. Mu Rwanda twebwe tugira akantu k'urukundo rwinshi, ku buryo umuntu wigomwa mu masaha yawe y'akazi ukongeraho akandi kantu ko gukeyaringa. aha rero no kwimenya Umunyarwanda ari umusaza kuri hafi tu. Austin yo muri studio ngo biba bimeze gute vibe? Buriya Austin ni umuntu uzi kumva beat agahita amenya ko izaba hit, acyumva instrument ahita amenya ko izaba hit. none ikindi kintu, buriya Austin akunda umuziki pe. buriya Austin ni umwe mu bahanzi bagiye basapotinga abandi atagendeye ku izina, ahubwo akazana impano nyinshi. Austin yazanye Bruce Melody, I'm very sure ibyo ndi kukubwira. Austin yazanye Buravan, Austin yazanye Marina, Austin yazanye Aruto, birahagije abo ngabo. na rutije mana yanjye rafiki yangu nononda Aruto se? Oya, Aruto wamuvuze yitwa Victor Kotana. wamfura we. none buriya avuga gute Austin? nk'urugero yakiriye Kalifani muri Kiss FM. agomba ngo ubu ndi muri studio za Kiss FM. oya ubone Paxson niwe nzi kwiga. Austin aravuga ngo it's 102.3 Kiss FM, Kigali's #1 hit music station. Noneho live, Hano Kalifan live in the studio Kiss FM now. Twagiye Kalifan Govinda Sava umeze neza. Siko numva ahubwo byagiye. unyibukije ikintu. Austin buriya ni inshuti yanjye, sibyo ko hari igihe ajya mfatirana nifite ibi stress cyangwa mfite indirimbo nshyashya, twakina biyari ngashyiramo imiyaga. None suzi gukina biyari ku buryo watsinda Austin? uko mushyiramo imiyaga nkavuga ni wenda niba utatsinda Austin ubwo rero ngewe ntiwatsinda. muri top 5 ivemo, muri top 5 ngive muri top 5 zira umukara. ahita mvuga ni narebe. urumva uriya ni umushiti wanjye byahatari kabisa magara. Austin iyo twigeze kuba turi kukumva ari kuva iki cyane ko mbona ari igihe kinkora kikarusha ngewe. icyo gihe wari utaraba umupapa, ukiri umujeje. iki cyane wallahi ndabona nzakijyana muri RDB ijwi ryanjye nkaryandikisha. ati kuko ari advertisement yajya akora nkashiduka ntazi wagwaye.
urumva ariko anko ni umuntu anko mwiza ni umuntu mwiza buriya anko ahantu uzamenyera ko ari umuntu mwiza mu bintu birenze anko umuntu wagize ibyago wese aratabara niyo waba uba mu nda y'isi aba ahari mbese waba ufite ibirori byiza umukeneye niyo utamukenera anko afite ukuntu nyine afite ubumuntu burengeje urugero anko ngewe hari abagira ngo buriya ngo ndi kwivugira ngo kugira ngo n'ubundi kisefe mu gihe nkinwaho nta kibazo hanyuma kuri resitora afite inyama yitwa raguyo ebana ya yindi iba mu munyu musokoro ebana bayikubitisha ari ikirungo cyazo nkivuza hari igihe abarokore batazasubira kubera iki inyama igomba gushya neza reka twiganirire ibindi rero hanyuma Khalfan ni ibiki byakuzanye hano mu gihugu cya Kenya ejo bundi wari uri Mombasa niba ari bifite aho bihuriye n'umuziki uri gukorana n'abandi donc tubwire mfitanye projet na Kidumu Kebedo ni umuhanzi w'umu legend mukuru muri iki gihugu ateye ubwoba nuwa ngo hari serivisi nasabaga babona Kidumu aje ati ngo ya amafaranga twabwiye twari twibeshye ati uriya ati rero umubozi ati ni umuhanzi uteye ubwoba ati naya ngaya kumenye bari banciye nka location ariko babona ari Kidumu bagahita bati no twari twibeshya tuyakubwiye ntago yarazi neza ururimi so Kidumu agacambwira ati bujya Khalfan kubera izina Kidumu acabanca menshi akubwo ari wowe jucudiringa ngenzoza ndashutinga imuzu ndazifite ndazirondera ariko ebana bakibona ni Kidumu bitakuwa tatizo kabisa none se ni Kidumu wenyine muri gukorana indirimbo arahagije cyane kandi arengeje no guhaza kuko Kidumu ni brand nini twanakoze afite kwihuta cyane agiye muri Sweden akava muri Sweden akajya France ubu yaragiye akaririmba mu mijyi 3 akajya Belgique akaririmba mu mijyi 4 akongera akagaruka agasubira Australia n'ahandi muri Amerika so no muhanzi uburi booked kugira ngo azabone umwanya wo guciringa biba bigoye hanyuma ikindi kintu rero nyamukuru buriya harimo no kumenyekanisha ikinyobwa cyacu B1 Gin nayo idira umwazemo abanyakenya bajye banywa B1 Gin batera akabariro iboneka hehe muri abanyakenya ntago ngo kukabango sinzi ibintu banywa twarababwiye ati umuti nuvuga ngo ubu ngubu umuntu uri kujya kwa muganga bya bindi bavuga ngo imiti ngo ya kinyarwanda twe ni B1 Gin igatuma ushyira ubwenge ku gihe ukajya mu kazi nta mavunane ababizi barabizi so abanyakenya rero bakinywa bahise bavuga ati ikibazo nuko muri kuduha ibintu bikeye ubu rero twasubiye i Kigali tugende dukore noza nyinshi izo nizo gahunda zazanye Khalfan Govinda hano mu gihugu cya Kenya indirimbo ya Kidumu izasohoka ryari mu by'ukuri sindamenya ngo ni ryari ariko si kera kuko ni indirimbo twarangije amashusho harabura amashusho makeya ni kumwe na director 60 udiri gukorwa na Aizo ikaba yaratangiwe na Justin ni indirimbo muzakunda cyane gusa igihe cyari cyo cyose izasohokera ndakeka yuko nta munyarwanda ari gusora indirimbo ku magare niyo trend magare yahagarikije n'indirimbo yanjye burya riri kwiruka byagiye bikora yabeshyera ni kubona hari umuntu watwaye w'umufaransa noza mbona irongera irazamutse bibaye alafe bona views zise zongera ziraza Khalfan ni nicyo ukumbuye cyane mu Rwanda rero ni indirimbo ya Kidumu turayibona muri uku kwezi kuje kwa 10 ambuye madamu byanyabyo birenze ibyo wavugira ahangaha sha birarenze pe sinzi ukuntu nabigusobanurira nyine nuko ndi umugabo ako nkomeye madamu pe cyane
feedback ku bantu rero yabaye yihe nyuma y'uko abantu bamenye ko musigaye mu bantu ntihabura abantu bazana urumva hari ikiganiro yigeze gukora kandi ni iwawe cya kindi cyane ariko uvuga story ibyamubayeho muri filime none nagiye kubona mbona umuntu wo muri famiye akasa akaboro kari akaboro kuri singu uyimushyira ngo ko mbona ngo mwakundanye yaraciye muri byinshi mbona n'akazungu ka bosi yagafasha agatatishere wa karufani burya yanakuyemo n'inda nyine afata kariya kaboro kumbe ni script yavugaga ariko yavuze ibintu byamubayeho sibyo muri ntuze ibintu yavuze ni ibyamubayeho muri filime yitwa ngo My Father in Law so urumva sister wanjye yari aho nyohereje nawe ejo wagira byarahuriranye ati none se ataka akantu ko ari umuntu muri famiye ugakwirakwije bimeze biti before yo gusubiza buriya uba ugomba no guhagarara ku muntu ukunda buriya abantu tugira defo imwe yonyine n'umwami yigeze kuvuga niyo ari kirima ati nta byera ngo de so ibintu rero byahashize niyo byaba byaramubayeho reka tuvuge wenda ko byaba byaramubayeho ibintu byahise ntabwo byakondana umuntu none se umuntu naba umupasiteri yarabanje kuba igisambo cyangwa se umuntu akajya muri korari kandi yarabanje kuba indaya none se wamuhora ahahise ahahiseho umuntu aba ari ahahise si ibyo ko nyine atari ibyamubayeho ariko first of all ahahiseho umuntu ni chapter iba yararangiye gusa hamukomeza biraba ari filime kwishiki agukomeza filime yawe nabizaza ryari ndimo ndatekereza yuko mu bintu bimwe biri kuturaza inshinga no gushimisha abanyarwanda ariko tukanubaka natwe ahazaza hacu nkamusapotinga nigeze gukina muri filime kwa Clapton Kibonke umuturanyi series so madamu rero nawe afite gukina filime ngomba kumusapotinga hari filime rero twasezeranye yuko nzakinamo ndi actor nawe ari actress so ni filime rero muzakunda cyane izaba harya yitwa gute aya abamenye banga ariko mu bintu bijyanye n'amasezerano to promise ibintu nk'ibyo promise ubwo ngiye nyifitiye amatsiko ya promise muzatwereka kuko already iby'ingenzi filime ikintu cya mbere buri yanzwiho nzi gutegura iby'ingenzi byo byarabaye ni filime umunyarwanda azareba akarira kabisa iby'ingenzi byongera ngo n'ubundi already byarabaye cyane iby'ingenzi ni ibihe iby'ingenzi ni ibihe kandi mubana ni ibyo se wavugaga none se ibindi by'ingenzi ni ibihe wari uri kureka ni byinshi by'ingenzi harimo kumushimisha kandi ubikora harimo kuba yarandemewe ariko we yarambwiye ngo nubwo mubana mu nzu ngo buriya ngo ntacyo yakubwira ayo nayo aba yigira gute se nta kintu yambwiye none se ni ibubu burya oya ngo buri wese afite icyo cyumba ku bijyanye n'inshingano ese ahubwira nti oya ni Kalifani usigaye anaririmba umuraperi watangiye kuririmba naje kubinoza naje kubinoza burya ariko ukuntu naje kwicishaho areba iki n'icyo aravuga ati nyamara ibi bintu binogejwe nta ese mbwira mama wa Kalifani yabyakiriye gute yabihaye umugisha gusa famiye iramukunda cyane ko ni umugisha no kuri njyewe nararapye ngira gute ariko ubu nikora akarimbo kamwe turi kumwe none katumye ntega indege njya mu mishinga yagutse so umugore yazanye umugisha kabisa bavuga umugore ni umugisha ariko uriya we niwe mugisha bavugaga ubundi ibyo bintu babivuga niwe bavugaga yakubereye umugisha niyo mpamvu nawe yagusabye ikintu cy'igihango kubyarana nawe sha ariko urareba wallahi cyane nzabyara kitazaba kirenze ikimetisi kiba ari ikimbogege kiba ari ikiniga kimwe muri ibyo kizaba imbogege ni ibiki we imbogege ni umukobwa
hari indirimbo ya Melody numvizemo ngo imbogege ngo zakoze misa ni njye waza buriya ndi mu bantu bazana slang ariko silenge zimwe na zimwe niwo ujya uzizana n'ubundi kunsutsu mbogege si muri bipe se mbogege and fresh for sure mbogaga ni imboga girl imboga se warya ibiryo bidafite imboga ni nk'uko iyo wabonye icyayi haba hasigaye agasukari cyangwa ubuki nabona iki n'iki uzi ko umugore ni wamureba hari igihe waburara ariko ukaba umeze neza uri kumwirebera tu none se Khalifa icyatumye urukundo rwawe na Oxygene rwiyongera cyane mukagera naho murushyira mu itangazamakuru byatewe no kuba gutwitiye cyangwa n'izindi mpamvu gutwita byo ntabwo mbizi ibyo bintu uri kumbwira wanjye nabajije ikibazo kiri clear byatewe no kuba gutwitiye none se abantu bakundana kuko batwitanye cyangwa ahubwo barakundana bakabona gutwita hitamo icyo ushaka muri ibyo hari n'abantu batabyara kandi bakundanye bana ukurikije uko wabonye bimeze se ukurikije amakuru ufite yari bwana na seti harahura yigeze kuvuga kwa Murungi Sabe ngo narahatwitse harashya ngo ni nanjye muntu uzi kubinoza neza so ubwo urumva rero ikintu narenza ibyo uzi kunoza n'ibijyanye na performance azi guperforminga pe kabisa nanjye ibaze ko niyaminiye ibaze ase we waba waraje mu stage yose urayizenguruka neza cyane igitaramo cyaba mu mvura cyaba mu mpeshyi bafite igihaha uzabibaze guma bafite igihaha yego nanjye nibyo navuga nkubita amaboko hejuru ayakumva ngo hejuru abwira abafana mu majwi ya voix de tete ngo nkavuga aho ngaho uba ugomba gucanganya ku buryo abantu umufana avuga ati kirandenze Khalifani iyo wirebye uyu munsi ukareba na Khalifani wa za 2010 cyangwa 2015 niki Imana yahinduye mu buzima bwawe yampaye umugore yamaye n'ubwenge n'igikundiro ikindi muranyisaba nsigaje no kuzagira iherezo ryiza ubundi ni nabyo bintu nyisaba ubundi hari umurongo naravuze se niba abantu baranditse amabible ijambo ry'Imana kandi nanjye nkaba ndi umuhanzi ndi umuntu wahimba amagambo mwiriye jambo nanjye nahimba ku buryo nazabwira umuntu ati iki kintu nanjye ndi mu bagisabye Imana ari njye wa mbere harimo ibintu bibiri kimwe kirimo bitatu ubwenge n'igikundiro no kuzagira iherezo ryiza icya kabiri Mana ibyo nshoboye niwe wabinshoboje n'ibyo ntashoboye niwe uzabinshoboza sinzi niba uri kumva icyo kintu ibyo nshoboye ni wowe wabinshoboje n'ibyo ntashoboye niwe uzabinshoboza yego kwamamara hari ibikomere byakuvuye yamvuye uriye rero kwamamara hatarimo agafaranga bitera depression kubera ko kwamamara bisaba kuba mu buzima buhenze ariko ngenda umuntu uri very very simple and humble ni humble kabisa ntago femu ngiye gindusha imbaraga ngiye sometimes hari n'igihe mba ndi guciringa n'abantu nkambwira ngo uziko ngo ukuntu wiberewe utameze nk'umusitari kuba umusitari rero sinzi nibyo nshaka kuzabaza abantu kuba umusitari ntago ari ukwiremereza si no kutaba umuntu kuko ko kenshi birangira wigereranyije n'Imana hari umuhanzi wigeze kuvuga ngo yigeze ngo kugira hiti yumva kuririmbira abantu ntibisanzwe nako ntibihagije ibyo birasanzwe akumva yajya mu ishyamba akaririmba ibiti bikazajya bizamura amashami bivuga ati ni wowe so urumva icyo bakita ubwibone rero butandukana no kuba umuntu njye rero ndi umuntu usanzwe gusa femme ntabwo yandusha imbaraga gusa hari igihe public gushyiraho pressure igatuma uba over famous Khalifani mu bihe bye byo kutamererwa neza ko burya buri muntu hari igihe agira bibaho cyane kuba ari wenyine kuba lonely byo ku mutima cyangwa se physically iyo uri wenyine byaba biri mu byishimo cyangwa wenda utishimye indirimbo yawe ukunda kuririmba ni
ya gospel nanditse ariko nayihaye umukozi w'Imana bita Aime Uwimana. Emma hari indirimbo aherutse ndaza kuyikubwira ninyibuka. ajya akorana n'uwo bita Popier. Ivuga ngo warinzi ijambo ryawe wasoje amasezerano yawe waratabaye aho byari bigoye warinzi ijambo ryawe. Iyo ngiyo iyo ndirimbo ngo warinze ijambo ryawe byaba hari igihe wabayeho uri wenyine Imana ikaguhoza agahinda Kalifani? Sinigeze mbaho ndi nyenyine ariko twabayeho nka famiye njyewe na mama n'abana tuvukana turi twenyine. Handi ubona isi yabigirijeho nkana kabisa. Kera baye mu bibare Kimironko ababizi barabizi ndahabona nyuma ya genocide ntabwo ibintu byari bimeze neza. Kandi twari dufite papa nyine wari umeze neza ariko ntabwo abamama ba kera ntabwo bigaga kandi ntibanakoraga, bagumaga mu rugo bakita ku nshingano z'urugo, umugabo akajya guhiga. So rero amateka yahindutse, ibaza umubyeyi ufite abana 6 agomba kubahigira. Harya niwe mukuru? Ndi umwana wa 6 mu bana 8. So turi abahungu 3 n'abakobwa 3. So byari ibihe bigoye, niyo mpamvu ngewe buri abantu bajya bambwira ngo ariko ngo ukunda nyoko aho gusimukunda. Undi nakamukunze birenze hano. Kuko buri umubyeyi ubutari yandaritse akemera kiyaka icyubahiro cye agakora akazi gaciriritse kugira abana be barye. Umuntu aba arimo n'imbaraga z'Imana si gusa. Imbaraga z'Imana. So ni ibintu birenze rero. So nge rero nta gihe njyama ndi ngenyine. Niyo ndi ngenyine ngewe mba ndi kumwe n'Imana. Sometime ari gihe abanyabyaha nibo babura amahoro. Ngewe niyo numva amahoro atangiye kugira gutya akabura. Uheruka kuyabura ryari? Ndi mu byaha biteye ubwoba. Buriya abantu benshi buriya mubona banywa inzoga. Abenshi bari gushaka amahoro bari. Ese mbwira kwa ko n'umuntu wangoye inzoga mu gitondo aba yiyumva afite agahinda. Kuri akono rero bira niba ari ibiki. Kwera iki umuntu wangoye inzoga aba ameze nk'uwasinze. Uzuko nabari kubahakanya cyane. Buretse cyite nk'umuntu wangoye inzoga bameze nk'uwagize. No sorry nako umuntu wangoye inzoga aba ameze nk'umuntu wasaze. Aka kaboro rero kari akantu kabanje mbabari uzaga. Cyane. Udatuma abantu basubiza inyuma. Kubera iki umuntu wangoye inzoga aba ameze nk'uwasinze. Nashaka kuvuga ngo nk'uwasaze. Nk'umuntu ugira udahari. Uzi ko umuntu wangoye akantu aba ari guhakanya abantu. Urumva? Cyangwa yageze kuri gahunda y'umugongo w'inkono. Umuntu aba yataye ubwenge mo gake. Kandi wataye ubwenge numenya ko gukoresha nubwo ufite. Nubwo ufite wabuhangana nubwo udafite. So inzoga icyambere ni igisindisha kandi umuntu yasinze ntago ubwonko buhura n'ibyo ururimi rushaka kuvuga. Umuntu ushobora gusinda nkakubwira ko nkwanga kubera inzoga. Mu by'ukuri ntakwanga. Hari nk'umugabo usinda agakubita umugore we kandi mu buzima busanzwe atakabikoze. Inzoga zikore nyine inzoga nazo ni mubyara wa Satani. None se kubera iki nyine umuntu atwara imodoka atanyweye? Nuko iyo yanyweye hari igihe akora amabara akanawurenga. Anawureba to ariko akajya abona uri kubibira akavuga ati no uri kubibira no kugira gute? Kubibiri no. Akabo ari mu muhanda akajya abona umuhanda wabaye double. Akajya abona uri kwidaboringa akavuga nyamara uyu niwo wa fresh ubwo niko ari kuwurenga. Abamvu polisi babwira ati mujye munywa mu rugero. Kwanza kunywa inzoga ni sa ariko inzoga za kera zariza abagabo ariko izubu ngubu benshi. Amadogi y'inywera imbwa ari aho ngaho.
nta madogi abenshi abantu benshi banywa inzoga ba kino gihe ni imbwa kabisa. gute inzoga ni iz'abantu bakanyweye bari kuvuga ati twageze kuri ibi tuganira ku mushinga runaka. none se wazivuyeho? ndazinywa ariko nyine nanjye nzinyweho hari icyo nagezeho. ubu ndi ku cyayi mu kanya ni ku gashyushyu amazi. sometimes ntabwo inzoga kuzinywa ari ukuntu urubyiruko rw'iki gihe ruzi ko kunywa inzoga ngo ari ubusirimu. naho bamuhama mbese we akibyuka akaba ari gutekereza ati ndarinywera he. mu gihe twebwe abazishene turi bari serious turi kubyuka dutekereza ati ndayakura he. nka tigita nkaza Nairobi nkaza mu kazi ariko undi akaba ari aho ngaho sibye. uruganda rwa B1 Gin ruri hariya sinakaba ndi kunywa nta ribi ariko tunywa mu minsi y'akaruhuko ibikwiriye. abajeni baturuka mande to Sunday iyo ni depression. abantu benshi nowadays bafite depression noneho bakayihungira mu nzoga kandi mu nzoga nibwo iri kwidaboringa. nigeze kubona akaboro k'ukuntu umuntu anywa inzoga yagera mu buriri sonera igahita ivuga ngo tutu agahita abyuka agahita ajya ku kazi. ubwo ako kazi kuko tutabeshyanye ubu ugiye kugakora cyangwa akaba kagiye kugukora. none se niwanga kwatendinga ko bari bukwirukana? none se ubundi waretse inzoga ukagakora neza. niyo mpamvu baba bafite imishi ya benshi. ari kuvuga ati ibi bintu biri mu mutwe ni byinshi sindaruka ubwonko buri kumubwira ryama ubundi buri kumubwira ati wabwira umuntu akantu gato yomusobanuza akakushihura. ni depression abantu bafite depression kabisa. wowe wigeze kuyigira? ndi ku isi nta muntu wabura depression ariko njyewe naje gusanga yuko depression wayicitse gute se? hari habaye iki? ugomba gusenga. ubundi depression ni iki cyari cyakubayeho? si ubuzima se depression duterwa nabwo gutekereza. urumva abantu benshi maguma ya nyuma lockdown buri imyaka 3 ni myinshi. ni 3 so ari imyaka ko ari umwaka umwe twaheze muri lockdown 2020 na 20 ariko igihe twamaze muri lockdown kinini ni nk'amezi 3. oya abahanzi se twakoraga abahanzi wa mugani yarageraho neza. ngaho rero mbwira ugomba gupayinga bills ugomba kubaho kandi imyaka 3 biriya ni myinshi. uzi ko imyaka 3 kugira ngo ukuntu ari myinshi. buriya Tupac iriya fame yose yakoze kuri ni muri 5 years. ririya zina ryubatse mu myaka 5 kuriya kuko ibaze rero umuhanzi wa muri imyaka 5 adakora. depression yabura. hari urukundo hari satani ariko kuva wamenyekana kuva wakora showbiz nyine nibi byose tubamo bya buri munsi ni ikihe kintu kimwe uzi Khalfan yabeshya abanyarwanda? kintu naba narabeshya umunyarwanda nko muri media kubera ibinyoma byinshi umva natangiye kwibagirwa byari ikintu kimwe gikomeye wibuka wabeshya abanyarwanda? abanyarwanda se kenshi hari igihe tuba tuburira tukabereka ko turi mu buzima bwiza ariko bitari byo. fake life gufekinga life. fake life zugo nukubeshya cyangwa ahubwo nabo bawibeshya? none se gufekinga si ukubeshya? faking life nukubeshya ariko burya nabo bawibeshya. none se ubwo urumva ibyo bintu atari ibintu bikomeye cyane. ibaze kubeshya abantu nawe ukibeshya. wafakinze life kenshi? of course. ubu se warabiretse? ubundi ngewe nshaka nagenda n'amaguru nshaka natega bike nshaka natega bisi nshaka namenye nyine agaciro kangewe. ngewe naga agaciro kanje kabarirwa mu mitungo mfite nikabarirwa no mu cyubahiro niha ahubwo ni cyubahiro abantu bama. niba nkora indirimbo 2 miliyoni zikayumva ibyo nibyo nakishimiye. ntago nakwishimira noneho ngo gufekinga life. kandi indirimbo ukora nyinshi ngira ngo nka 90% mu ndirimbo zawe ni collaboration. ubwo se burari indirimbo yawe wenyine? rega ndi umuhanga niyo mpamvu kuko nawe Jusqu'à la fin ngira ngo niyo nyine wakoze urumwe byose. indi ni yihe? Zimbarire nayo ntago nari nayishyizemo bana
Zimbarire nayo yari wavuze ariko ama hits hit after hit Zimbarire nama collaboration Zimbarire ariko iri mu bintu byari biteye ubwoba cyane kuko iri mu ndirimbo ya mbere yagize views no ko ari umujama igeze ko nkubita akaboro kaga strike ariko nawe aho hari niba bifitemo inyungu itsoke ariko niba nta nyungu ntaribi yareba uko bigenza ariko hari umuntu yego hari umuntu wo muri showbiz nyarwanda waba yarababaje Kalifani ni mu buzima bwa buri munsi none se nkuru umugati ntabura umuntu wambaniye buri ibyo ari byo byose ninde muntu wakubabaje biri lifetime igihe kirekire aho naramubabariye ntago ngiye wambabaza icyo gihe cyose ngo ngwako gahenge twanabikemura no mu ngumi cyangwa no mu bundi buryo ntago ngiye wambabaza ngo ngiye ngo mari igihe kinini waba ugeze ku ntego yawe bro ntago ushobora kundakaza ngo ku rwego rw'uko ngembura amahoro uryamusinzira never mbica amazi ari n'ibyo byoroshye uyibona ari umurezi uraceceka nyine ukabwihorera ibyo rero byo guceceka nkababarira mu imbere bidakwiyeho kuri kubabara jewe nkababara wowe ukaryama ugasinzira ndagukatira bikabaho uko byakabaye amadolari akinjira ariko nyo nka turi kwinjiza ifungo it's okay nyine wowe utari kuryinjiza wakaryinjiza nge uko byagenda kose kuko Imana iba yarampaye rino zina harabo ritunga kuko nk'ubu ngubu niba ngiye gukora video clip hari umudozi hari abantu benshi hari abakobwa hari utera makeup tuba turi uruganda bahanze ariko ikintu kimwe nazahagahengisi ntago ushobora kumbabaza ngiye ngo ryame ngo sinzire ngiye ngo mburi bitotsi kandi batubwira ngo nta birenze iyo nta birenze rero niyo rero nge ntakunda nta birenze ngo basani mujye muheza ngenda gukatira ubwo gacarya nanjye ngacarya cyangwa se tukicara nk'abantu b'abagabo tukabisolvinga ko numva ufite imyumvire nk'iyake muzera Bulldog Bulldog rene bavuze ati burya ngiye ibintu by'imikino nge nta reka buriya ntago waba inshuti n'umuntu interview avuga ko atagira ibintu by'imikino mudahuje mentality buriya Bulldog ngo ibintu by'imikino wapi biriya bintu nanjye kabisa biri mu bintu ngendera buriya ngewe niyo namenyereye gatoya kabisa umwana mwiza ku rwego rw'uko kabisa ariko nanone ndi umuntu iyo bibaye ngombwa nkora icyo nanjye gikwiriye kibi nuko ikintu nirinda nukuba nakomeretsa umuntu nkamutera ubumuga ariko ubumuga bubi buriya nubwo ku mutima ku buryo umuntu yakubuza amahoro man ahantu wajya uburi wakumva izina ry'ukumva umutima urakuriye yego oya geraza tukabisolvinga da byaba na ngombwa tuzashaka hano tuzajya umuntu avuga ati umuntu dufitanye ikibazo baduhe gloves abafana binjira ubundi tubibyaze n'umusaruro apakati ikora akazi kayo apakati ni ingombe kabisa apakati ariko nyine ku muntu w'umugabo ntabwo kurwana ari ikintu cyiza ni blague ariko umuntu ntazakubabaze ngo umuhezereze ukoresha irebanga ngo ubane n'abahanzi benshi kuko ari Bulldog murakorana Fireman murakorana unabonye mutarakorana ni Pfla abaraperi Dani nanone mwarakoranye ko mutarakorana indirimbo twarabipanze byahatari kabisa buriya ni igihe kitaragera kuko Bible iravuga ngo buri kintu n'igihe cyacyo nk'abarapera benshi mwarakoranye harya Ben mufitanye indirimbo The Ben ntayo dufitanye ariko ngewe dufitanye partnership kuri songs ze hari igihe nshobora gutangamo umusada ni nkaho tufitanye kuko indirimbo y'umuntu wateho support yariyo yose iba muyifitanye burya subize ko Wizkid bajya mu Grammy ngo yakoranye n'indirimbo n'umuntu kandi ataririmbiyemo hanyuma se umuraperi w'ibihe byose kuri wowe mu Rwanda ni Jay Polly kubera iki Jay Polly ariko niwe wazanye impinduramatwara ya hip hop Jay Polly ni umuhanzi nafashe n'indirimbo ye mu mutwe Jay Polly ni umuntu nifuzaga nanjye kuzaba nkawe
biragoye yuko n'abaraperi naje nsanga muri game abenshi nabo bari abafana be ya benshi ni ibintu nanavugaga nakiriho kabisa hanyuma umuraperi w'inshuti yanjye magara niyo twaba tumaze igihe kinini tutavugana ni Bulldog ariko hari ikibazo wambajije ntasubije ngo nirebanga nkoresha kugira mbane n'abahanzi bagenzi banjye neza no kubima umwanya munini kubima umwanya gute mutari close tube turi kumwe duhuzwe na business ariko ibintu byo kuba inshuti cyane twikubaneho ntago ari sawa ko umuntu muri gukora kariyeri imwe muraba inshuti gute mwirirwana mwikubanaho nimwabura amatiku nimwabura ikintu mupfa runaka nguha umwanya nanjye nkaba mfite wanjye uvuga ngo wowe ibintu byo gukururana n'abahanzi ngo gusangira ngo bigenze gute nta mushinga ngewe iyo ngo kumbuye ndaguhamagara tugahura mfitemo agafaranga tugasangira nagenda nkagenda ariko icyo kuvuga ngo ugiye he nguri hese no mukirirwana nta n'akandi kazi ufite hariya niho watangira no kuva n'akamenyero kandi kamenyero yenze yakoze amabara nyina mu Rwanda rero hariya guzita ngo imboge girl umu baby benshi bemeza ko ngo ari nomero ya mbere muri biriya by'abamisi nubwo bitakiba mu Rwanda Miss Rwanda ariko nyine ufite iyo titre aracyayifite utarayibona nibyo umuntu witwa Mutesi Jolly ni umuntu ufata gute ko ejo bundi nabonye trend ya hatari nubwo atarabyivugira yuje etage nka miliyari irenga y'amanyarwanda si umukozi se ubwo icyo gihe namushimira ko ari umukobwa wakoze akiteza imbere ikindi nawe agira inama urundi rubyiruko nyine buri mu minsi nanone umuntu uba ugomba kugira ikintu amariye sosiyete nawe abigisha abagire abantu bari open mind nabo bubaka izo nzu ntayubaka ari uwa peke kandi nkeka yuko ibyo ngibyo ni ibintu bye yakishimiye ntabwo ari ibintu yakaratiye abantu ni ibintu uba ugomba gukoraho ukishimira ubona biterwa n'iki rero kugira ngo muri showbiz yacu abakobwa aribo buzuza inzu gusa ikimero kirimo abandi basigaye byanjye umusore amaze imyaka 15 muri showbiz ariko nta n'ikibanza ariko umukobwa abakobwa bafite ikirombe ikamba ryonyine gusa abakobwa bafite ikirombe bro gute se twebwe bipfira he ubwiza bw'abakobwa wabugereranya nk'ubwiza bw'indabyo hari igihe umuntu ajya kwisura ubwiza ujya ubona ikizu cya Kate Bashabe kiri kwirebero ako se abahungu ikizu cya Mutesi Jolly ko abo ngabo bamenyeza abahungu uzabana b'abahungu bafite inganda urugero uzabana b'abahungu bafite inganda muri showbiz nibo ndi kuvuga muri showbiz se producer bura afite ibintu byahatarira inde none se Clement se biri public Tom Close nyine abo rero nibo ndi kukubwira abo rero abo ni abantu bamaze imyaka hafi 20 muri showbiz njye nakubajije abantu nyine bamaze imyaka nk'ay'abana n'abantu bamisi nasomye isi wa 2016 sivuba ikimero man ikimero kirarikora kandi nyiri ya miterere noneho so wabonye we kucya kundana nturiya muntu nawe niba ufite ubundi reka nkubwire bro ikintu kimwe ugomba kumenya abakobwa ukuntu bateye nta rukundo nyakuri ntago bajya bagira urukundo nyarwo ni bakeya kwijana rwa ngo ibyo bintu impamvu ngiye kubikubwira nidushaka Kalifani Govinda karabe iyo tugiye kubona tukabona umukobwa nka Aria yujuje inzu ya miliyoni 500 z'amanyarwanda tukabona imodoka nka Jolly agendamo tukabona yujuje inzu ya miliyari Kate Bashabe bahura ati bakarahira bati aragenda mu modoka ya miliyoni 100 n'ibindi bizungereza abo ba Miss Muheto none se cyo tutararenga n'abandi tutararengaho ariko mbakubwire ushobora ko hari abutazi uri umunyamakuru mwiza ujye ubibona se nibura ndabona bino ibimodoka nyine abakobwa b'Ikigali bagendamo life yanjye nibereyemo ariko ujye ubibona sinyambireka nta nubwo nyambyitaho mbireba gutyo sliding so inkuru mfite akamaro indeba kuba Jolly Mutesi yujuje inzu biba ari fresh
kuri we Mm. no ariko ntabwo ngewe nta kintu biba biri buze kunsayidira sibyo ko wagira ngo ibyo rero byarakubabaje. nibyo bya bindi bitera nibyo bya bindi bitera depression ubwo runaka yujuje inzu ariko uri umunyamakuru mwiza sibyo Mm. kandi ikigize umunyamakuru mwiza abazi gutara amakuru Mm. uwo muntu yujuje inzu ya miliyari Mm. miliyari urabizi ko atari amafaranga make Mm. sibyo Mm. niye bizinesi akora yaba yaramwinjirije iyo miliyari Bon. Ni rwiyemezamirimo. w'iki mu Ni bijyanye n'iki entrepreneur. nyine hari rwiyemezamirimo w'imihanda hari rwiyemezamirimo ushinzwe kuzana ibintu runaka we ni rwiyemezamirimo w'iki ku buryo yabonye ayo mafaranga kubaka iyo nzu hanyuma mukabibwira urubyiruko nyine ngendagira ngo tugire inama urubyiruko twerekane icyo minsi akora arata ntago narakaye tunishime nabo babagire kuraje bakore bakura amaboko mu mufuka harya akora iki Kate Bashabese ni umucuruzi mu mujyi wa Kigali. mbwiye Jolly Mutesi Nawe namukubwiye. reka tugume kuri Jolly Mutesi kuko we ni na misi Rwanda buriya bagomba kuba ari na role model w'abantu ni misi w'ibihe byose. naho yanjyewe ntabwo ari we kuri njyewe gusa hari benshi hari na ba Aurore Kuri wowe w'ibihe byose ninde? Ni Doriane cyangwa ni Aurore cyane uri uheruka Aurore Kayibanda. Kubera iki? umukobwa ibintu bye ntabwo binoyizinga cyane kandi aba ari successful ari na blessed sibyo se kandi afite ibintu runaka kandi ni umuntu ufite inshingano afite famiye ni sawa cyane yego hanyuma umuntu akora ikirata Ni rwiyemezamirimo. Ni umushoramari. mu biki Ntabwo mbizi. ubwo ni sawa rata Jolly ndakwemera ndi n'umufana wawe ariko gira inama urubyiruko niba uri na rwiyemezamirimo ruhe n'akazi si misi se abenshi baba baranamutoye ajya natugerera yatuvugire binakunde neza cyane buriya misi aba ari umuntu ufite ijambo mene ubwo uhuye na Jolly nicyo kibazo wamubaza nta gahunda mfite yo guhura nawe nayo kabisa nayo ndi gupanga nayo wallahi ariko icyo kibazo umbwira nacyo wabaza Kate Bashabe cyangwa ari oya nuko wewe nk'umunyamakuru yambwiye ati uyu muntu yubatse inzu afite amafaranga yayakuye he ariko abantu bemeza ko ari uwadanje nyine akora mu danje mu biki ariko mu biki bro ninjye wadanje man ninjye wadanje nzi kwita kuri iki gifu nkanamenya n'iby'uyu mutwe ukeneye nkabyitaho nkaniyambika nkanikora diro zose nta muntu wadanje kuri iyi si undenze ni njyewe kabisa buriya nikizakwereka ko nanarenze urumva ubu hano ahangaha ndi diro zanjye zose ndi kuzikora kandi nka making ashaka ko ziri bucemo kandi icyo nicyo kigira umuntu wadanje no muhasi ariko uramutse urebeye ku bandi ese ubundi ko uko wamfatiye hano ubundi ari kuzamenya yuko njye nigeze nzaha icyo nicyo bita ku umuntu wadanje amakuru se urumva narayakuye go in the silent nyine amakuru utekereza ko nayakuye amakuru mu mujyi wa Nairobi neza ntabwo waciye mu kibuga cy'indege niba utaraciye mu kibuga cy'indege waciye mu mupaka neza ntabwo uri umusitari ariko nyine Nairobi wabimenye yuko hari umuntu wageze nk'uko nawe nabimenye ko hari umuntu wageze bana abanyarwanda dusigaye turi abantu badanje man global bro bazi ko ngo dufite ibiceri bya atari yego wenda ndayafite nubwo atari menshi cyane ariko ndayafite bro ahubwo Jolly Mutesi ni guci kabisa ntabwo myatera imbere bone n'ibindi uyu mubebi nawe afite uruzu rwa danje rwaje Bianca baby afite taje ya danje Bianca w'umunyamakuru nafiki yangu Bianca si rwiyemezamirimo mu bintu by'imideri ibintu nk'ibyo for real ni umudozi ni umushoni afite Bianca fashion hub none
afite nyine aho akura amafaranga birumvikana nahabonye ariko afite n'abadozi afite wagwani nene afite n'abadozi ibyo bintu rero byo kuza mudukanga ngo mwazujuje ni sawa cyane ariko nanone Imana nayo biri kubireba yitwa Khalfan Govinda mega cyane ubwire bro reka twari ku busoza ikiganiro cyacu aho yamba nkubwire bro ikintu kimwe ugomba kumenya abahungu n'abakobwa n'abantu babiri batandukanye baby si fresh si neza ariko naera akudane n'ikiniga kikiri gitoya kikibogari kabisa tuvuga ati guki nyine uri abahungu dukunda kurusha abakobwa abakobwa bo ntago bakunda byanyabyo uri umuhungu arakunda byanyabyo uti gute njyewe nshobora kuba mfite uruganda sibyo nkajya kunywera nk'ahantu icyayi just muri cafe runaka umwana akaza kumusavinga nkamwikundira nkamuhindurira ubuzima ariko nta mukobwa wapfa guhindurira ubuzima umuhungu umukobwa ntabwo yapfa guhindura ubuzima umuhungu ngakunda umukobwa iyo afite amafaranga ngo umukobwa se ntiyagushaka ukennye abashaka umunigo yamurusha ariko uzajya umenya ubwenge ntuzajya yapfa ibyo nakubazaga ntizira etaje ko umaze igihe muri showbiz oya etaje ntabwo ari zo narindi yongeye ngo twibere mu by'urukundo nyarwo urukundo nyarwo se rutarimo inzu rutarimo amafaranga rutarimo imodoka abahungu dukunda kurusha none se ibyo bintu bitabaho ba mama ntibakundaga ba papa ibyo ni ibya kera musaza iby'ubu rero ni iby'ubu none se Khalfan ubona nk'uriya mukobwa ufite kiriya cyetaje wamubera umugabo bigakunda umuntu uririra muri ghetto n'uririra muri etaje barira amarira amwe nyine ndimo ndakubaza uriya mukobwa wamutereta namukunze hanyuma mwabana mu rugo rero nk'umugore n'umugabo uba mu nzu y'umugore nabwo yadanje akurusha ibiceri kandi iyo wabanye n'umuntu ibintu biba ari ibyanyu umukobwa ntiyaguha ntabwo ujya ubona ubwenge bateza se umukobwa ntiyaguha mix ngo mumufate 50-50 ariko wowe ni itegeko twereka turakunda men twebwe duhindura abakobwa ubuzima men ariko nta mukobwa wapfa guhindura umuniga ubuzima bro ahubwo ashaka umuniga wamufasha cyangwa ugahita wibera Ashraf Hakimi sanga boro zose zanditse kuri mukara Khalfan ariko rero reka nkubwire to be honest n'abana mw'abakobwa wamugane mwareba icyo mukaryama kare reba nka Jora ari kwiyuzura ngo abakobwa nibaze batubwire ibyo bakora cyangwa baduhimbira ibintu nk'ibyo wubaka inzu utubwire n'icyo wakoze kugira ngo utere no courage urubyiruko nk'ubu ngarwemeza hari nk'amaniga mani aba yarajyaga hari akabanje natangire ku ikarito nkora gutya na gutya ngera kuraya bigahindura urubyiruko mani cyangwa se ko watangiye worora inkoko imwe none ukaba wujuje uruganda rwazo nubwo rimwe n'imwe nabyo hari igihe biba bitari urumva ubuhaye amakuru undi muniga ruri ari nta makuru ashoboka ariko hari igihe biba bitari byo unamotiva abantu mani oya mani biba ari byo kenshi ese suza umuniga watangira gakora akazi runaka ariko agenda yongera ariko rero niba waje ugashyira hari inzu ukaduhamagara nk'itangazamakuru igihugu kigahagarara ngo tuze ujye unaturabura nyaboneka natwe tumenyaho ariko umwe mu bantu bemera cyane kabisa buriya nka Ariya abantu baramwemera kabisa Ariya Cool Ariya Cool ni umukinnyi w'amafilime ukomeye agenda asaka agahita aba umu actress wa danje ariko abantu bavuga ati izo filime ko tutazibona ese niba zishyuzwa wazimenyerera zikaba ziri kuri only Netflix zikaba ziri abanyarwanda bagira Netflix ni bangahe nuko twara amawadi se ureba ngewe Ariya Cool bananira nidekaraye buriya ngewe nta niribi Ariya Cool tunaziranye kera kabisa buriya Ariya Cool yatangiye no guhostinga kera aba bantu batazi n'ibyari byo Gendi Ariya Cool ngewe na Dani nanone turi mu bantu ya hostinze bwa mbere ahari ndamureba ndamubwira ni uri umunyamakuru ujya unanyina nta n'ijana ndibona kwake kumva umumama mbogege yari ari guhostinga bro none reba igihe abantu babimenyeye babimenye batinze kabisa yayamazemo
buriya hariya kuru ni umuntu wana hostinga Nigeria aragenda agahostinga bro kandi bikanakunda my guy kabisa kandi yagiye agira urubyiruko rwinshi nama dore rurahostinga niba hostinga bigakunda se ni hatari ahubwo rero nanone niba una hostinga gerageza none nubake n'imbari yawe none reba niba uri hostinga mu kabari kabandi kakinjiza bingana kuri bazari akawe byaba birenze man hari ibintu birenze tu reka tugane ku musozo indirimbo nshya ya Khalfan iraje vuba na Kidumu Kibido nisohoka nabwo tuzayigeza ku bantu mumenye aho ibintu bigeze mu muhe support. Khalfan igihe cyo ubwira abantu bagukunda bakurikiye iki kiganiro. Ndabakunda bya hatari ndanabemera bya hatari muri abantu badanje so amasengesho ntakabure mu bintu bya buri munsi urukundo n'umutima wo gufashanya ntibikabure mu buzima bwa buri munsi ntawe umenya aho bwira ageze. Iyo ni filime yari y'inyarwanda gahunda ikomeze ya leta dukomeza twubaka u Rwanda rwiza twifuza. Thank you so much. Mwakoze kuri ikiganiro cyacu naho butaha. Bombo Clat. Cheetah Magic.